Niba ukunda kunywa lika cyangwa whisky, yewe niba utanazinywa wagiye ubona benshi bazinywa nyamara zikababura iminwa igahinduka umutuku nk'aho ari ubundi burwayi. Ese abanywi bagasembuye ka whisky cyane cyane ntabwo mujya mwibaza icyo mwakora ngo ntimubabuke iminwa? Reka tukubwire impamvu yabyo n'icyo ukeneye gukora. Twe turi The Fixers. Ubusanzwe abazi neza iby'inzoga bazi ukuntu whisky cyangwa izindi nzoga benshi bita imyotsi ziryoha, gusa benshi bazihebeye nazo zabashyizeho ikimenyetso simusiga kuko zibababura iminwa. Hari rero icyo siyanse n'ikoranabuhanga byagaragaje ndetse n'ingaruka zishobora guterwa n'izindi nzoga izo arizo zose zikoreshwamo spirits. Ubundi kugira ngo iminwa ijye gushya haba habayeho ububabare ku cyitwa cellular receptors. Izi receptors zigaragara kenshi mu muhogo cyangwa mu kanwa. Izi rero iyo zihuye na alcohol ariko ifite volume alcoholic iri hejuru zirababara zigashya. Aho hantu iyo hamaze gushya nk'uko bigenda iyo uriye ku kintu gishyushye, cyane cyane urugero niba warariye ikirayi gishyushye cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose, urabizi ko ushobora no kurwara igisebe aho hantu. Ubwo rero ubwonko bwakira amakuru y'uko wanyweye ibintu bishyushye cyane kabone n'ubwo whisky bidashyushye. Ubwonko rero butegeka aho hantu kuhazana ubwirinzi cyangwa se kuhongera abasirikare. Ibi bituma haza irindi bara cyangwa umubiri udasa n'uwo wari ufite. Ibi ni byiza, ni uburinzi. Nubwo usanga uko hasa nyine nyiraho aba atifuza ko iryo bara risa gutyo, ariko ngiyi impamvu haza hasa kuriya ku munwa ugasanga hameze nk'ahababutse. Gusa buriya bishobora no kuba n'ahandi hantu hatagaragara, urugero nko mu muhogo. Akenshi niba unywa inzoga nyinshi ziganjemo iz'ama whisky cyangwa izindi z'imyotsi, uzumva umeze nk'uwaharatutse mu kanwa. Ibi rero iyo bikomeje ubwonko bwohereza ubwirinzi kuko bwumva aho hantu hadatekanye. Uburyo wakifashisha rero ngo ntukomeze kubona iminwa ihindura ibara cyangwa se ngo hakomeze guhinduka, niba hari aho ufite byabaye, jya unywa whisky ariko iri cocktails. Aho kugira ngo unywe whisky ubanje guhumiriza wenda kuko igiye kukotsa, wajya ukoresha ikizwi nka cocktail. Cocktails ni whisky ariko uzasanga yavangiwemo utundi tuntu. Urugero hari aho bazivangiramo fanta cyangwa se bakaba bashyiraho amoko runaka y'imbuto. Ibi bituma whisky irushaho korohamo gake kandi ntitwikane ku munwa. Nanone jya ukoresha ikizwi nka flavors. Flavors ni uturingushyo bayikorera, ugasanga wenda wafashe nk'urubuto runaka barushyira hejuru aho unywera kugira ngo idakomeza kugutwika. Gerageza gukoresha utu flavors. Nanone gukoresha whisky sweeteners. Hano bibaho ko whisky bashyiramo agasukari cyangwa ubuki bigatuma igabanya ubukare no gutwikana ikagira balance. Ubundi buryo rero bushoboka ni ugukora dilution cyangwa kuyifungura. Abazi iby'ama whisky bazi ko bishoboka ko whisky bayifungura ariko bakoresheje ibikoresho byabugenewe bigatuma idatwikana. Yewe bibaho ko hajya hanakoreshwa utuzi duke kugira ngo igabanye gutwika no gukara. Jya wirinda gukoresha uburyo bwo kuyigotomera cyangwa shots. Akenshi uko utera ariya mashotsi bituma whisky yiruka mu gifu kandi akenshi iciye mu kanwa, ahubwo bituma umubiri ugenda uko witegura guhangana n'amakare yayo. Amashoti rero atuma bigorana kuko ako kanya ishobora kwirukira no mu gifu cyangwa amara, ahubwo ikaba yanakwangiriza. Nanone ujye uyinywa ariko ikonje. Ubukonje bwinshi nubwo bushobora kugira nabwo ibindi bwangiza, bufasha mu kugabanya ubukana iba ifite, bituma itica cyane cyangwa ngo kuyinywa bibe byabangamira abantu mu kanwa. Jya wirinda kunywa whisky cyangwa izindi nzoga z'ama spirits. Spirits ubundi ubwacyo ni ikinyabutabire gikoreshwa mu gukora amayoga y'ama whisky cyangwa amalikeri, yewe n'andi moko menshi. Nubona amacupa yerekana mu buryo zakozwemo ukabona harimo ijambo spirit, wajya wirinda kunywa iza make kuko akenshi kumenya ikigero cyazo niba kiba gihuje n'ukuri nabyo biba bigoye, ni ukuvuga volume alcoholique. Abenshi bakora iza make zizwi nk'ibyuma bazihawe volume alcoholique iri hejuru ngo zisindishe vuba. Jya wirinda izikabije kuba iza make cyangwa iz'inkorano, kandi nunazinywa ujye unywa mu rugero. Twe turi The Fixers. Umva ngufitiye amakuru meza cyane kandi ashimishije. Ngwino muri iFix Technology Limited maze tuguhe product zose za Apple waba ukeneye, harimo machine, telefone, amasaha n'ibindi byose. Uretse kubiguhera ku giciro cyiza, muri iFix tuzakugira inama nziza zo kubyitaho, kandi nibinahura n'ikibazo tuzagufasha byoroshye kubisana. N'ibindi bikoresho byose electronique ukeneye biri hanze y'igihugu tugufasha kubitumiza maze bikakugeraho mu buryo bworoshye. Ibijyanye na CCTV cameras ku mutekano wawe, aho ukorera cyangwa se aho utuye, ibi nabyo tuzabigukorera mu buryo bworoshye. Tugurisha imodoka ndetse tunagufasha kuba zakugeraho uri hose byihuse. Dusure kuri wa_ifix_ra. Hello, nitwa Yvette, turi muri iFix nk'uko urimo kubibona. Nkuzaniye amakuru meza cyane, niyo mpamvu ndi kuyavuga nishimye. Dufite ibibazo bigera ku 10
ni promotion dushaka kubaha abakunzi bacu, abantu bibwira ko bakunda ibintu bya Apple, ibintu by'amatelefone, ibintu byinshi cyane bijyanye n'iryo koranabuhanga. Ibyo bibazo 10 rero urabibazwa, hanyuma wabisubiza byose uko byakabaye. Ni ibibazo 10 byonyine, mu by'ukuri biroroshye ku muntu ukurikirana. Dushobora kuguha kimwe muri ibi bihembo. Reka duhere kuri iPhone. Ushobora guhabwa kuri iPhone guhera kuri 11 ukayitwara ikaba iyawe. Ushobora guhabwa, kino ndakivuga nyuma, ushobora guhabwa iPad nayo ikaba iyawe burundu kubera ibyo bibazo 10 byonyine. Ushobora kandi guhabwa aka gakarita, hanyuma mu gihe kimwe mu bikoresho byawe byagize ikibazo ukaza tukabisana kandi ku buntu mu buryo bwiza cyane, bikongera bikaba bishyashya. Hanyuma igihembo cya nyuma, dushobora no kuguha ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda mu gihe wasubije bya bibazo byose uko ari 10 mu buryo bwiza. Hanyuma ushobora kwibaza ngo ndamutse nje nkasubiza bino bibazo ariko simbyuzuze byagenda bite? Ufite amahirwe agera kuri 3 yo kugaruka kwiyandikisha. Bwa mbere urumva biranze, bwa kabiri wagaruka tukakwandika ukabazwa, byakwanga ukongera ukabazwa bwa gatatu. Hanyuma rero ushobora gukurikirana no makuru yose kuri The Fixers ukabasha kumenya ndetse no gusobanukirwa byose. The Fixers ni YouTube channel iriho n'andi makuru menshi kandi meza cyane ajyanye n'ikoranabuhanga, havuyemo n'ibingi by'ama iPhone gusa. Kuri The Fixers rero uzamenyeraho byinshi bitandukanye bijyanye n'amakuru yacu hano muri iFix. Ikindi, mu gihe utsinzwe izo nshuro zose bikanga, nyine hari igihe umuntu azazi ko azi ikintu agasanga ntabwo birimo gukunda, tuguha tike, ntabwo twishimira ko wagenda n'amaguru, tuguhereza 5,000 ugataha, ukagenda ugasubiramo ukagaruka gutyo kugeza inshuro 3 zose zirangiye. Bantu rero mukunda ikoranabuhanga, abantu mukunda ibintu bya Apple, abantu mukunda ibintu birimo ibintu by'ama iPhone, ni karibu muri iFix, ni karibu kuri The Fixers. Nimuze tubane, turabakunda cyane. Bye.